tugende sha simbura tujyeyo ubutaha nzabakorera bino bintu ngende meze gutya n'ibyo mubona hanze mukagira ngo ni montage nje nabikora nta montage irimo ubu ngiye kubereka uburyo umuntu yatwara moto atari ngombwa ko afite amaboko yose mu rwego rwo kugira ngo nkwereke ko niyo akaboko kawe kamwe kaba kadakora hari icyo wabasha kwigezaho ye kumuha mukomeze umudanangira kabisa sigiye uyu mwanya wa move ndamuboha murabona bakaba wakizira ko umuntu yatwara moto aziritse amaboko njyewe ni ubwa mbere nambibonye ngo yari nk'igitangaza birashoboka n'amaguru ndashaka kubinyereka bereka aba bantu bose bari hano urabibona aka kanya nziritse amaboko ariko ntabwo ubwonko buziritse ubwonko nibwo bukora akazi njyewe ndashaka kumenya ngo moto si ngiyi urayurira uti dore kike ubu ibintu bikoze bibaho akira man David aranyemeje David hanga urankosoye ibintu wabyigiye Zirikagaho aranda nanjye arimo nabireba oya ndamuziritse babonye
David, yego ibintu bikora ute nta maboko ufite? ni ukubera intekerezo mfite zityaye. Yemba ibi bintu sinzi. Iyo wenge nabyiga bigakunda. N'amaguru ubutaha nzabereka amaguru aziritse n'amaboko aziritse ndetse azirikiye inyuma, nzabibereka mbereke ko ubuhanga nubwo mubona umuntu aba atakigaragara kenshi ariko yitoje birenze. Ubu nagusiga, ubu njye nawe tugiye gusiganwa tugere hariya nkutange hano njye nziritse wowe wicaye bisanzwe. Ubwo twagiye pfiriye. David ugiye kumusiga afite amaboko abiri. Wabibonye? David ibintu akora nukora aransize kabisa. Ntabwo ubyemeye. Ubu ni ukuvuga ngo we wari uziritse ubwonko niyo mpamvu gusize. Sinzi njyewe ubwonko nabufite n'amaboko ukoresheje ibanga bura kujya musika. Ubwonko bwanjye burafunguye niyo mpamvu gusize. Je nakora iki kugira ngo bufunguke sibwo ngo? Ubwo uzanshaka nyine. Ubwo gushaka. Makayiraho gatoya. Tugende sha. Simbura tugeye.
Ana mukamutse bafite aho twereka iki kirere Icara aho cyangwa nawe wicareho. Icara hano. Evire. Negere umwana naho nje guparika.
murabe ingofero tukurebe neza ntabwo tukureba kureba neza kuri moto rwose igahita isigara uranyemerera unsubize tubwireho ibyo bintu bikura reka tumukureho turebe ari umuntu Mabwire iki mushaka iyi moto niwo wayikoze reka ngenda kubaza iyi moto niwo wayikoze ni moto nk'indi ni moto nk'iyindi wamenye moto ufite imyaka ingahe iyi niyo ntiye wamenye moto ufite imyaka ingahe imyaka myinshi imyaka myinshi wagiye mu kimotari se bibiri na kangahe yayigiyemo genda mubaza bavuze ngo tumubaze nkomeze mute David wowe urarenze n'izina ry'Imana David dusobanurire kugira ngo umenye moto buno buye byaje mu rwego wumvisha ari gategori kuje cyangwa ni ibintu ufite mu maraso ibi ni ibintu biga i Burayi barabikora cyane mu Burayi cyane kibo ubikorera mu Rwanda kandi ibyo bintu babyiga mu Rwanda uzi impamvu King James kazi kuririmba wowe urabizi ariko wenda wanabyigana ukumva ko yamajwi ayo King James yiganye nde yenda mu bamuvuka cyangwa mandi yumvishije nese wowe ko yangono ibintu bikoreho nanjye narebye kuri televiziyo warebye muri televiziyo n'ubu muri ku ishuri nuko ahubwo mutiga uwari we wese ibintu yabikora ni ukuvuga ngo isi ni ishuri ibiyiriho byose ushaka wabyiga ubu uzi gutwara indege ariko ubyize wabishobora ibi ndi gukora ni bikeya kuko mfite byinshi nakora nk'ubu hano ubutaha nzabereka gukora ibi reba ibyo nzabakorera ubutaha ubutaha nzabakorera bino bintu ngende meze gutya nzabigukorera n'indi episode nzabakorera ibintu byinshi cyane hari na ndimo ndabereka sample ubutaha nzabakorera n'ibi ngenda nywa ji yego David imana yawe ikomeza yubahe kabisa umuntu aje wabibwirisha kabisa ako kanya David semu amahoro ndakwemera kabisa David ngo hari abantu bashaka kujya ku kabuga kawe babonye kumeze bajya babona abantu aba ni abana nta bantu nta maje yahari abantu bashaka kujya kubaka David ni bandera nanjye ndimo aya muri abana Mwibariza akabazo k'amatsiko yego bambwiye ngo kujya gukorera perime ngo wahetseho umuntu ujya gukora kubikata mu makoni wari uhetseho umuntu ibintu byose bibaho kuri moto nemera ko nabishobora kabisa n'ibyo mubona hanze mukagira ngo ni montage njye nabikora nta montage irimo nsigaye ndi umuhinzi ko tukora kubona uhinga hari umushiki ufite ngewe nayo nayisize mu cyari yacu none se urumva atari ikibazo twebwe turamanuka hakurya iyo tugakora akazi umuyumbo oya hari ibindi bice tujyamo kwigisha natwe ntabwo wafata ngewe nafata rimwe guteranya 9 ni kangahe urafatiranyije urabona ni uzi impamvu mubajije icyo kibazo cyoroshye nuko nabonaga nyine utafata ntafata mbyize nibyo none si byo bikunaniza iki rimwe guteranya 9 ntabyo uzi nahise mbyibuka ni 10 wabyibukijwe nanjye nuko mese ntekereza neza n'ibindi wazabyibagirwa ukagonga inzu ntabwo nabyibuka ntabwo wowe urimo wamaye nimero reba umugabo atazi rimwe guteranya 9 ntabishoboye ntago abizi
no gufata ntiyafata gushaka kwiga moto ayimaze iki wese iminani ibiri zana nyiguhe nimero yawe David nanjye yimbereza nzakugwira akantu n'inyi ubuzima bw'umuntu David ashobora kubuhindura. David nanjye ubwire momo yawe nanjye nzakugwira akantu n'inyi Mwigire inyuma ariko muri kumwe ngende bodyguard mwigire inyuma njyewe reka ngiye kurinda moto n'abantu uzajya kaminuza kwiga masters bana ye barayamuhaye umuntu arafashe kikoro ntabwo wakagondora